Okay, nizere ko mukomeje kugubwa neza kandi reka mbifurize ibi byiza nshuti bakunzi ba BTN TV nk'uko mwabyumvise rero indirimbo ni Jerusalem kaba rero ije ishyushye natwe rero nuko tuje kubagezaho ikiganiro kitwa byifashe bite navuga ko natwe tuje tumeze neza n'ikiganiro gishyushye ariko ntabwo gishyushya imitwe ahubwo hari ibintu mukanya muza kubona bishyushye reka ite nakira umutumirwa muri studio kugira ngo mutaza kwikanga bamwe je nkuko maze kubimenyera muri iki kiganiro byifashe bitemba ndiserese na wirusha amaboko ariko hari umutumirwa turi kumwe mutari mumenyereye reka muhe ikaze atangire abibwira ikaze muri studio za BTN TV murakoze cyane Celestine amazina yanjye ni rurangirwa uri Sony ariko abantu ryo bazi cyane ni Salongo mranzi ndo muvuzi gakondo ntago ndi pastor Salongo rero tugwaye kaze muri studio benshi bashobora kwibaza ngo Salongo ninde Salongo ni umupfumu twabivuze kenshi no gutabyemera ariko kongera kuba kuri umuvuzi gakondo mukanya gato Salongo twigeze kubivuga mu kiganiro twakoze cyabanjirije iki ngiki Salongo kare wigeze kwitangariza kuza guhinduka uruvu muri iki kiganiro nange narindi mu nzira ndimo shaka ubuvundere navuze ko nange ni uruvu ndagubuvundere uvundere wabuze Salongo uvundere ndabuze ese ko nabaye nani nabasaza no ubundiro ni ibintu ni tabiri baryasigaye mu nkono rikagenda ari bivu iyo imaze kuyivugwa baryabaye ubundero ivu ry'umukara iyo ubuvunderi ubuhaye uruvu bigenda gute iyo ubuhaye uruvu rurapfa cyangwa se cyangwa rukagira ibibazo ubwo ndakwicira muri studio ntago ni wowe ntago washobora Okay Salongo rero ni umuvuzi gakondo muramuzi cyane kuri byinshi bitandukanye akaba nkuko yagiye nabigarukaho akaba ari umuvuzi gakondo ugenda ukora byinshi bitandukanye tuza kugenda tureba uyu munsi yavuze ko akora ibindi bidasanzwe ntimwamuhirukaga numwe mu bavuzi gakondo bahano mu Rwanda muziko ihuriro icyo bita Agarwan network yigeze gushyira ahagaragara imiti bagira ngo bashyire muri laboratoire sinza aho igeze ubu ngubu ngira ngo iracyarimo yuko nabo bashobora kureba uburyo twahangana n'icyorezo cya coronavirus cyangwa se COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus kugira ngo barebe kwiyo miti yakora Salongo hari umuti urugero rw'umuti wari watanze hari gicunshu hari umuravumba hari bambo hari iki n'ibyo byagiye bitanga yose ni urukomatane rw'imiti ishobora gufasha abantu kwivura kuvura ino ndwara kuko ino ndwara ya COVID buya n'abayivura bavura ibicurane bakavura inkorora n'umuriro ni ibintu bitatu bigize ibyo byose rero muri iyo miti ya kinyarwanda tugira ya gakondo nayibamo iyo miti nayo twe turayifite no kuvanga rero niba gumye bakabisuzuma neza bazasanga hari ikintu yabafasha leta nziko uko bizagenda birushaho kujya imbere bazagira bakabibona ko bifite akamaro Salongo mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina turaza kureba imwe mu nkuru igaragaza amateka yawe cyangwa se ibikorwa gikora ariko nagira ngo ubanze unyemerere muri kino gihe cya COVID-19 twatangiye gahunda yaguma mu rugo Salongo wagaragaye utanga amasabune wagaragaye ugenda ukangurira abantu gukaraba intoki ubasanga aho bacururiza kiriya gikorwa cyaje gite cyagikorwa COVID gitangira nagitekerejeho cyane kindisha umutwe maze kumenya ko iriya ndwara itinya amazi umuti wayo wa mbere ari amazi n'isabune kandi hari abamwe badashobora kubibona icyo gihe nibwo nafashe ya mbere kugira ngo mbakangurire nkuru ubukangurambaga nk'umuntu nanjye umwe uri muri kino gihugu ushobora gutanga umusanzu ushoboka wose kugira ngo dushobore gufasha abantu batewe n'icyorezo so ubwo niyo mpamvu ndabikoze nta kindi cyabinteye no kuvuga ngo rero abantu barishimye barabikanguye barabikora n'ubu ngubu bakomeze babikore bahana intera nk'iyitwa hanye hano hagati ntago uri bunyegere sinshaka no kureba cyane kuko ushobora kubona wirwaye sinzi yuvuye ariko byagenze neza dutanze n'ibyo kurya abantu bararya barishima ntago mu by'ukuri byigeze bigenda nabi Reka nshimire cyane Teresa urumfashije kubanga bw'ibyuma mu mudukurikiye kugira ngo aya mashusho abagiro gatanu kuri gatanu ubu dutegurira uturebera inkuru iri hafi aho ni inkuru ijyanye n'umupfumu Salongo ku bijyanye n'amateka ye mukanya turaje tubyumva abantu abatamuhiruka cyangwa se batamuzi babanze bamenye Salongo uwo ari we kuko ntitwaretse atangira yivuga neza hagati abadukurikiye mwese ndeka namwe mbashimire mubwire ko muze gutanga ibitekerezo muraza guhamagara kuri iyo nimero mubona kuri screen yanyu ni 0786 86 5 3 iyo nimero turaza kugenda twita tubakira
ku bitekerezo n'ibibazo mushaka kubaza Salongo. Salongo, turaza kureba urugendo rwegeze kujya muri Zimbabwe ngo agiye kuvura uruhereko. Hari abantu benshi badukurikiye bari mu bice bitandukanye by'igihugu, namwe muraza gutanga ibitekerezo. Uretse kuba dukurikiye kuri Star Times, mushobora no kudukurikira kuri Canal Plus, kuri channel cyangwa se channel ya 388. Uretse mu Rwanda no hirya no hino mu bihugu bitandukanye muri Afurika, muragenda mudukurikira. Ubwo namwe muzi gukoresha iyo nimero ko ashaka gutanga ibitekerezo byanyu. Reka mpite nsuhuza abantu badukurikiye bose bategereje kureba ko Salongo nza n'ubuvundere. Hari hamwe nari ndimo mbaza nti munyerekane nkuru ubuvundere, munyereke umusaza bumbe ufite ya nkono y'itabi naza guhindura kuruvu mbimuhe. Ubwo buvundere ubwawe ariko ushatse wabumena. Mbaraga abantu bari hariya zagera n'ahandi. Ushatse wabumena hakiri kare. Ntabwo nabumena. Uruvuzi ntabwo ari rwari gyewe. Salongo ni muntu ki Tresor, dufashe kubanga bw'ibyo dukurikire iyo nkuru hanyuma tuzi tugaruka mu kanya gato cyane. Hafi imyaka ibiri irashize havugwa ikibazo cy'ubujura, abiba imyaka no kuvuga imyumbati, ibitoki n'ibindi, bikavugwa kandi nanone ko hari n'abavuzi bitwa bakabuhariwe, byavugwaga ko bafite uruhereko, ababitaga abavuzi gakondo abandi bakabita abapfumu. Havuzwe nk'aho bita kuri Nyanza mu mujyi wa Kigali, aho ku musaza witwa Ngutiya yigeze gufatirwa umuntu byavugwaga ko ari uruhereko rwamufashe ku gitoki kugira ngo aveho bibingume. Byanavuzwe kandi mu karere ka Bugesera kuyitwa Salongo, byakunze kugaragara ko ngo ari abafatiwe mu myumbati, abafatiwe mu ishyamba bagiye kwiba ibiti, ndetse n'abandi batandukanye bibye ibintu byinshi bitandukanye. Umuntu yumvise ntatse arambwira ati ukwiriye gutakara umuntu ubikemura. Aramundangira ngenda n'uriya mugabo turavugana, arambwira ati ibyo biroroshye. Nge nabikoze ntazi yuko bishoboka. Nyuma y'iki gihe bivugwa, abandi bagavuga ko bakomeje kugenda bibwa. Hari abavuze ko aba bantu bamwe babikora mu buryo bwo kubatekera imitwe, abandi bakavuga ko ngo imbaraga z'aba bantu zikomeye. Nyuma y'ukumva bamwe batakivugwa, BTN TV twafashe urugendo kuri uyu wa kabiri, twerekeza mu murenge wa Nyamata mu karere ka Bugesera kwa Salongo. Nyuma twaje gusanga amakuru yari yavuzwe kuri uyu wa mbere ko ngo hari ibitangaza ngiye gukora, maze nawe tubwira ko ngo akiriho kandi akivura. Salongo rero uri umuvuzi, uri umupfumu, uri iki, uri umurozi, uri iki? Ndubuvuzi ndavura, ariko abantu bagiye tukubashaka. Ushatse wanyita umupfumu, ushatse wanyita pasiteri, ushatse wanyita icyo ushaka. Pasiteri ukora ibintu nk'ibisaba nabo buriya nabo ubwabo nuko wenda baje nkabaha imiti byabafasha. Njyewe ni nka pasiteri ariko ufite n'imiti, twagusengera nkanaguha n'umuti ugakira. Uriya muhunda ndamufashe kugira kuko mwamwe utikora igitangaza, aho ntizamuka ujye munsi ndamuzamura hajya afatwayo. Ni ukuvuga ngo cya gikorwa nkoze ni ukugira ngo mbereke ko ari ubushobozi, ari imbaraga. Urumva, ni ukuvuga ngo igitoki ugifasheho ugiye kuciba ugomba gufatirwaho, nibwo bita uruhereko Abanyarwanda. Kuva kera ndabikora, nuko nituriza wenda itangazamakuru sinkunda kurijyamo, sinkunda kwiyamamaza cyane, simbikunda, ntashaka ko abantu ubwabo ari bo banyamamaza. Urumva, kuko uwo nkoreye abwira undi udakabwira undi. Mwaje kunsura kubera ko hari hashize igihe kinini mutumva mvugwa, murumva, ariko ndahari kandi ndakora. Mvura amahembe, mvura abantu batewe n'amagini, mfasha abantu bashaka urushako, nshigisha ingo zarapfuye, urumva, amakimbirane mu ngo. Faguha umuntu utuma umugabo watuza cyangwa ari umugore yakunaniye, urumva, nubwo yaba aragiye akagaruka, nubwo yaba aragiye akashobora kuba yagaruka, urumva. Ni ukuvuga ngo ibintu nkora ni byinshi, ushobora guhana umuntu, guhana umuntu wababaje undi, icyo kintu kimbabaza. Umuntu ashobora kubabaza kwiba telefone, akabaza kwiba telefone utangira mwari wonye hariya bananiwe kwishyura biracyari hariya, n'ubu ndategereje ko bazaza kubifata. Ndakubaza akurogera umuntu, umuntu nkamukwereka mu maso ukamwibonera ukanamuvugisha, kamuvugisha azi wawe akakureba, urumva, ahubwo nibyo yakoresheje. Mfite umusaza mukuru nabazaga mwamubonye, niwe wanyigishije byose, niwe nkesha byose. Iyo ngize ikibabaye akababaro, iyo mfite ikimbabaje ku mutima, ndamubwira akangira inama kandi akankorera ibyo. Umusaza ni nde? Umwita ajya mukuru, uwibwe urwaye ibirwara, abakecuru bicara mu ngo zabo niwe bavuze. Hari abasore babateza ntibarongore, ukagira imyaka 60 ushobora kurongora, nkuko ukagira imyaka 80, 65, 40 utarashaka. Bangane tuganire, mbagire inama. Hari umusaza batwaye mu maboko byavugwaga ko ngo yaje kwivuza ngo arembye, ariko kandi tumusaba kugira igitangaza yakora. Nubwo tutabonye neza uko yabigenje, ariko batwereka umuntu ngo ari munsi na wakavuga ko ngo yahezemo. Gusa hari abandi bagenda bavuga ko hari ibyabo bigenda bigaruzwa. Nkimara kubona ko mukecuru wanjye ubyara mama arwaye,
biba byiza konza kumenyanga ndahaza maze kwashika mu byukuri Salongo yaramfashishe yararwaye mashitani arambwiye ati ndakuvura igare ryanjye bararigara ambwira ko telefone yanjye yagarutse ngo uyu rero wamenyekanye cyane ku izina rya Salongo nyuma y'imyaka myinshi bivuga ko atakiboneka ubu akaba ari inyamata nk'uko tubamusanze ndetse na byinshi mumaze kubona amaze gukora uyu mugabo tubona ufite uducuma cyangwa se n'ibindi n'impu tutamenya ariko ubona ko ari izihene we avuga ko ngo ari ukugira ngo yongere imbaraga mu kazi ke no kugira ngo akomeje gufasha abantu Celestin ntawirusha amaboko BTN TV. Okay, Salongo ariya warori mu Bugesera ngo jya mukuninda ariko. Jya mukuru n'abantu bakuru nkawo nko kufita bakuru babo. Umuntu mukuru bakuru banyu. Aduhe imbaraga ufite soko kuru wawe. Ushobora twamwita soko kuru mukuru. Eh kujya mu icyubahiro cye. Ni ugufasha kuragura. Ni ugufasha ari utwereka imiti ni utwa tugira inama. Ntabwo nabona nicyo muvugaho. Okay, Salongo turagenda ducunguza uburyo umwete uyu munsi uri munsi mukuru wa Pentecote cyangwa se Pentecoste. Uyu munsi tukibutse iki Salongo. Naho se nsaba kare ku kiganiro kindi nabanje gukora mvuga nti Imana. Imana yampaye umva umwuka navuga wera uruta indi yose uzi. Umwuka wo guhaye se. Navuze ngo Mana roho mutagatifu manukiraho uze kunsindira Salongo ushaka kuzana indi myuka mbira ngo araza kuba uruvu. Salongo wafashe bibiliya ndabona bibiliya imbere yawe iyo bibiliya yemera ijambo ry'Imana wayifashe ute ushaka kutubwira iki ijambo ry'Imana se ko twavutse ndisanga ibibiliya nasanze ihari harimo bimwe ivuga byiza harimo bimwe ivuga byahumye abantu amaso ntibasuba kubisobanukirwa ngo ni inyanja twogamo niyo mpamvu umwana yimpaye nanjye ndavuga nti reka menyicishamo amaso wemera bibiliya sinzi uko nyinjiranye hano wemera bibiliya ndayemera wemera ijambo ry'Imana se ijambo ry'Imana ntago nzi ko ariri ngiri rya kuri yanditswe n'amaboko y'abantu ariko Imana ivuga sinabyumvise ariko ibira hangaha sho kuba byanditswe n'abantu ariko bitavuye no mu ijambo ry'Imana bivuye hese simbizi fata udusomere ngo kuvuga ngo niba abantu babyemera ko bibiliya ifite muntu ki ni wayizanye udatinya Imana kuko gereho umutagatifu yangendereye hano iki ni igitabo kitwa y'umukamisiri iyi ni ya ntagatifu cyangwa se bibiliya isomwa cyane n'abagatolika ariko ntaho bitanira cyane na bibiliya yo mwitaye iyera ni ukuvuga ngo icyo nashaka gushingiraho uyu munsi nago ndi busome iby'umwuka wera ariko nashaka kubabwira isomo riri hano muri kino gitabo reka ndibasomere riri mu gice cya 12 cy'igitabo kiri mu kamisiri umurongo wa kangahe ni umurongo wa mbere niwo ntangiriye haravuga ngo Uhoraho abwira Musa na Aroni bari mu gihugu cya Misiri ati uku kwezi kuzababere intangiriro y'amezi kuzabe ukwa mbere mu mezi y'umwaka wanyu nimubwire imbaga yose y'Abisirayeli muti ku munsi wa 10 w'uku kwezi mufate itungo rimwe muri buri muryango itungo muri buri rugo niba urugo rurimo abantu bake buri iryo tungo bazarifatanye n'umuturanyi abari hafi cyane baringanize n'umubare w'abantu ubwo n'umubare w'abantu mbese bari muri urugo rugo muzahitemo iryo tungo mukurikije icyo buri muntu ashobora kurya iryo tungo rizabe ridafite inenge no kuvuga ngo Imana yakoreshaga amatungo nkikomeza kubisoma yakoreshaga ibimenyetso bamwe dukoresha tuvura ariko Salongo niba bavuye n'akambaro rimwe cyangwa urabona wambaye urimwe urakubwira ati ntabwo nyaga mbaye amakoti kuko mwasirimutse ariko Imana ikoresha bariya abantu ba Aroni na ba Musa ntabwo twigeze bambara amakoti bambaraga impu bakambara ibintu biriya Imana ikabakoresha bakoresha amatungo nyamara ushaka kugisanga biriya rugo wari ubonye ubu wabona kumbaza ese kuri no maze umwaka umwe muzabukoranye abantu n'intama umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene w'ihene muzabukanike kugeza umunsi wa 14 w'ukwezi maze ikoranye ry'imbaga y'abayisiraheli bazari baje mu mugoroba bakabwira uwo mugoroba bakabwira ko dukorera ku mwango wo kwicana abazimu
ibyo turya ubuje genda impamvu rero bihuza nibyo nkora cyangwa bihuriye uretse nyine ndashaka kubihuza nk'ibimenyetso biba bifatika n'Imana yifashishije hari ukuntu umuntu akubwira ngo aragusengera gusa bidafite ibikorwa ngo aragusabira gusa umwe kugufashe nta gikorwa koze ndashaka kwerera ko n'Imana yifashishaga ibimenyetso nk'ibyo yakwe tufashisha kakanya icyambere kindi cyangarutse nyuma gatoya Mose yafashe inkoni ngo ayikubita hasi ihinduka inzoka n'abapfumu b'icyo gihe barabikora birakunda no kuvuga ngo nabo bahingaga ingaga Imana bagasa n'abayigerageza nabo bakerekana ko bafite imbaraga ariko uje siko meze nk'abo bapfumu b'icyo gihe babaruzi genda umuvuzi uvura ibyo baruka noneho ngo arababwira ngo bafate ya ntama zamu bazifate bazishyire ku bizingiti by'imiryango yabo urumva ni uruhu rw'intama bazimanike ku bizingiti by'imiryango kugira ngo marayika urupfu aze guca ku miryango y'abayisirayeli asa agiye kwica umwana w'imfura agomba gupfa umwana w'ihene w'imfura agomba gupfa yabyaye bwa mbere w'intama n'umunyururu uri muri gereza yagomba gupfa yabyaye bwa mbere atakoze ibyo ngibyo ariko ubwo n'ubwoko bw'abayisirayeli urumva uburyo mbihuza rero n'ubu ngubu ngo Imana iza gusanga icyo kimenyetso kiri ku muryango w'abayisirayeli ku kizingiti cy'umuryango bakoze bya bindi yababwizanya bamaze kuzirya za mpu bazimanitse ntago marayika w'urupfu aza kwica ubwoko bw'Isirayeli ahubwo aza kugenda rimbure b'abana b'imfura bo kwa Farawo abo kwa Farawo ntago bari babize bari mu gicuku koko nihuse yarabikoze marayika w'urupfu n'inzu aragenda rimbura umwana kugeza no ku mwana wa Farawo aba icyo gihe aba Egiputa baravuga bati ubwoko ni bubi nibugende bujye gutambira Imana yabo ahubwo Imana yabo ifite imbaraga urumva nibagende mutuvire mu gihugu niho bakabuze bati zigira n'abaruzi ni mugende ubwo ndumva barabafashe nk'abaruzi bati tu ni muhoje ni mugende ni ukuvuga ngo rero niba Imana yarifashijaga nk'intama cyangwa ihene igayikuraho uruhu kayitambira ubu ngubu hari abagiye kuvuga ngo urabona ngo Yesu Kristo yaraje ngo byose yabikuyeho yes yabikuye hari ku Imana icyo gihe yabikoreshaga niba yarabikoreshaga kandi yarifite imbaraga umva niba yarabikoreshaga kandi yarifite imbaraga kuki noneho byavuyeho bitaganwe igitego cya Kristo Kristo ntabwo muhakana ariko nuko ngo niba mbikoze nanjye nshaka kuvura umuntu kubera ko hari ibintu ngomba kwifashisha kandi mbizi neza wibihakana ukurinjije uburinjije Salongo hari umuntu waguhamagaye muri ino minsi hari umuntu wampamagaye ananyaka nimero yawe arambwira ngo Salongo mfite bibiliya rekana yishyire hasi ibi byose niwe kubwira nasomaga mbizi mu mutwe ntakubwirwa njya no kubisoma nisha kanyishyira Salongo hari umuntu wampamagaye arambwira ngo mu minsi mike mpa nimero ya Salongo sinzi mbere guhamagaye ngo nzi ko Salongo mu gihe gito agiye gukizwa gukizwa se zakizwa gute kurenza uko nakirijwe by'ubupfumu bwe none se ni nkizwa nyabingi zikagufata zigafatanya kuko wawe no gukuru wawe jewe no gukuru wawe ndizamuvura umuganga wamaze gukizwa atari bwongere kubikora kandi ngo nagiye mu bujiji none se kubera ko ndiho ndasenga ibyo nakora umva niho kugereranya bigereranya gutya ntago ndi buhinge ntago ndi bwongere kujya kuragira inka ku gasozi ntago ndi bwongere kunywa amata Imana iraza kumfasha mere gutya nawe uri bugufashe ubwo ni ntakuvura uri bupfe nudahinga ntago uza kurya numva ni ntavura abantu barapfa urumva ubwo rero uvuga gukizwa gukizwa cyane ntago bimbujije gukizwa kandi ntavura n'abantu iri jambo ry'Imana ntirigaragaza ko uri mu nzira nziza yo gukorera Yesu Kristo utagiye kujya ndamukorera niko kumukorera impamvu ndizi niyo mpamvu narishingiraho nkarivuga nkakubwira nuko Imana ikora ahubwo nkagusosengurira nuko umwanya muba mwampaye ari mutoya nakubwira uburyo no mu isezerano rishya hakwereka ubuvuzi gakondo nkakwereka umuco kinyarwanda twataye tukajya mu by'abazungu uburyo watakaye n'uburyo wagomba kudufasha twebwe abanyafurika nuko nguriya mugabo muri kumwe muri ya nkuru tumaze kubona yambaye uruhu rw'ihene wakoresheje iyo bibiliya nta kibazo rwose bitwaye ariko umuntu aravuga ngo ni mushitani urakiri intama tuzi ko kera barumva yavuze ko ari agacuma ngo yaka nta gacuma yita isasi wayivuza kandi mwajya mu rusenge murafata mu kaga kwa wundi mufata umeze nka telefone mukabuzunguza none se byabyo ni ibiki mwamuzunguza ibyiki ni pende shimira Imana none se gatuma kaba karimo niba ushaka kwirukana nyabingi shimira Imana ivuze kubita amatwi mucemo ahubwo bisohoke mu byirukanwa bigira n'ubwoba ok Salongo reka twihutishe reka tusubire hanze y'u Rwanda gatoya tubareho tujya Salongo uhereka kuvuga ngo uriye indege ngo uragiye uriye indege njya muri Zimbabwe reka twihute utaza kunca mu ijambo nagiyeyo corona igiye kuza hashize ibyumweru bimvuyeyo natumwe n'umuntu kujya kuvura ntabwo please ntabwo nari ngiye gufata abajura ariko mpura n'ikibazo cy'umujura urumva mpura n'ikibazo cy'umujura wari wibye umugore reka twifatishe ariya mashusho utubwire ugiye turiba tereza urakoze kwangira urabona aha barakoreye ku mujyi wa Zimbabwe umujyi wa Zimbabwe ariko ku ruhande ahantu bita nkwekwe ahantu bita nkwekwe niho nari ndi muri ako gace ntabwo nari muri harare mu mujyi hagati ari ni ku ruhande ariko nawo ni umujyi ni nk'uko bavuga ngo hehera Rwamagana cyangwa se Musanze
mura n'umudamu wari ufite ikibazo abibwiye n'ishuti yanjye nagiye kuvura yamubwiye ati umuntu ntabwo akora ibyo kuvura gusa urumva ahubwo akora n'abajura arabafata umudamu arapfukama mupfukama imbere yamubwiye ati namfashe bantwaye telefone yanjye ihenze bantwaye n'amafaranga yanjye bayita maki amafaranga yo muri Zimbabwe ndaza kuyibuka ndababwira uko bayita barabona ko ari muri Zimbabwe koko iyi title yiriye ntuza urumva bayita amabonde n'amabonde ariko n'amadolari n'amadolari y'amabonde barabona amabonde hafi 500 na telefone hanyuma iyi nkuru ntago ari igihe wayifashe ntago wari wemerewe no gufotora muri Zimbabwe ntago upfa gufotora telefone gutyo uko wiboneye kuri telefone ahubwo yafashwe n'umunyamakuru wawe niwe nayikuyeho wari wabifashe ko bidusenda bisubira inyuma ntacyo rero gikomeza hanyuma ko bizitubwire muri Zimbabwe arangije amaze kunakira ndavuga nti wowe reka ngerageze kugufasha nubwo imiti y'ubujura ntabwo ariyo byari byanjyanye ariko ndavuga nti nkanje ugenda ubimenyere gufasha nubundi yuhuye n'ikibazo nk'iki ngiki byemba afite uburyo ndi bwitabaremo umudamu ndamufasha igisambo kirafatwa kigarura amafaranga ye kigarura telefone ye uranyumva urabona ko anditse nkwe kwe district aho barakwereka muvuma z'abantu muri Zimbabwe barakwereka movement zo muri Zimbabwe hariya abavuye guhaha abavuye mu isoko do nguhu iyo telefone afite ni yuriya mudamu aragenda mbese byamushobeye ayisubiza yashaka nyirayo ayihamagaza y'ubusazi nyine urumva ariko ariho arashaka nyirayo kuko iyo umuntu yatwaye ikintu cy'umuntu ugiye ikintu nkoresha no kuko ugomba kukigarura bring back my thing don't go with my things hopeless uriya ahita akora iki agenda yabaza buri muntu wese iyi telefone ni yawe niko yabikoraga nkurikije uko iriya video nanjye nayirebye uko umunyamakuru yayimaye kugira ngo nkafa nkabone narinze kujya kuri email kugira ngo ayinyoherereze kuko byaciye ku makuru ya Zimbabwe kuri televiziyo yaho y'igihugu byanyuzeho urumva noneho mbimenye uwo nshuti yanjye yambwiye ngo byaciyeho ndamubwira sinayibona gute narambwiye ati ngewe nzagushakira umuntu ushobora kuba yifite nza atayimaye nkigira aha ngaha mu email yanjye ntagusinda bice yagendaga abazi telefone ni yawe nk'uko umuntu yakwiba telefone yamara kugira ikibazo nyine bya kwa kundi byamucakiye nyine ariko birasaba bimuteje none nari kumureka gutyo agatwa telefone umudamu yarababaye hariya turimo turabona amashusho arakomeje hariya byakomeje aragenda yiyenza kuri buri muntu wese iyi telefone ni yawe bati ndeka ni wakicucuwe babonaga mbese ibyaha by'abashoboye abantu babigenderaga ibaze nawe ubonye umuntu arimo akubwira ngo iyi telefone ni yawe kandi uzi ko atari yawe ntabwo upfa kubyemera uyifashe se wabike uyifashe se ukayitwara he yakumerera nabi kandi atari afite inyota yo kuyisubiza nyirayo uyifashe yagaruka akagushakisha buriya ko batunganaga intoki niba nuriya yatunze intoki uriya musore urabibona ko nawe yamubwiye ati mva imbere wakigoryiwe ugenda umbaza ibibazo byinshi nawe uriho mwe byibonera ariko abadukurikiye bategereje barimo barabibona bariho barabibona nabo barakurikiye hanyuma hariya irambitse hasi yasubiye kuyifata kuko byanze bikunze agomba kuyigeza kuri nyirayo hariya ni mu murwa mukuru wa Zimbabwe ndakubwiye ko ari mu gace kamwe mu mujyi wo ku ruhande niwe ni mu isoko rusange nk'uko bavuga ngo isoko rya Kicukiro hariya ziniya ariko nyine ni mu mujyi ubwo yari yakomeje mu isoko arashaka nyirayo telefone hari hashize ngira ngo nk'umunsi umwe cya gikorwa kibayeho umunsi wakurikiyeho yamugaruye telefone ko numuraga se ko mbona yendaga kurwana none uwabajije ngo telefone nta kamwe yakanarayitaga yumva yamukubita dore uriya mudamu uri imbere w'umutaka munini niwe nyiri telefone niwe wanzaniye ikibazo cye amubwira ati iyi telefone si yawe kuki unteza ibibazo ufate uburozi bwawe nkawe yakamubwira ati fata uburozi bwawe wampaye bavuga ikirimi cyabo ntabwo nacyumvaga neza ariko uriya mudamu yari afite umujinya kuko yari yatwaye telefone akaba yigaruye yumvaga yavuga ati ninkibona ndacyica ahubwo avuga ati mundeke mukubite
muri zimba kwa vuka kitwa igishona ni igishona n'uso warakivugaga cyangwa nari nyije nakoresha nakoreshaga icyongereza uko ndakizi navugaga icyongereza n'uri se bara bari bakizi ariko bavuga igishona ntago nacyumvaga uriya muhungu wambaye akagofero niwe wansobanurira inyuma ibyo bavugaga n'ibyo uriya mujura yavugaga bari urabona kuriya wibye nta n'icyongereza zinya wazi igishona tuzi igishona cyongereza kuko abanguzi ikinyarwanda cyonyine urabona ko abantu batangaye bumiwe uriya mudamu bamufashe kujya atakubita atamukubita ahubwo ati wowe biri biki wankuze ni biki wanteje ngira ngo inkuru wayumvise ukuntu yagenze ngira ngo haranyuma urabona abagenzi be babisa mu bahara yari hampamagara uriya mudamu niwe yahamagaraga nigiye yahamagaraga ngo yahamagaraga se waramubwiraga ngo kubita ko munayisa iyo ngiye yari hampamagara ambwira ati ngwino byagisambu cyanzaniye telefone urabona hariya nari mpageze hariya naraje ya kanzu yanjye njya nkunda kwambara nk'ibisanzwe ariho anyereka iki gicucu cyari cyanyiwe telefone abasore bari ku ruhande baramufata ngira ngo ni inshuti zawe n'ibisanzwe byose hariya ari uriya mugenzi wabo na mugenzi wabo yaturutse baramwe ngo banyirukanye mu gihugu yabaramwe ntabwo tugushaka niwe wateje uno muntu ibintu yashaka kunkubita dore nkuriya bafashe nawe yashaka kumpindukira dodo sareba kwa rugiye kurwana nuko ngumite ariya nyine kubuntu kazamo nayi naborohe ariko nyuma baje kugira ibibazo dore nkuri ya turutse ya musaza w'ikigufero uya niwe wamereye nabi cyane n'amagambo ntumvaga y'igishona ariko bakumiraga nabi nanjye nararakaraga nawe nako namuhoniga nambwiye nawe nugira uraza kugira ibibazo n'ukunya kundeba nabi wowe ariko ndibona narakubwiraga ngo toka toka subira genda uzasubira iwanyu kuki utahita utoka ngo ugende narakubwiraga ndiye ukuntu yibye telefone wowe wabyihangana giye ko ntago njya ntinye ubwoba ntago njya ntera ubwoba n'abantu hari n'abapolisi bahariya muri cya gihugu ku ruhande nuko mutababonye banze kujya muri kamera bamereye nabi urumva hanyuma iriya amafaranga ye ndamumaza amafaranga ari gushubije telefone ni iyingiyi n'amafaranga yanjye ngaya urumva singari amafaranga arayafite abwira abagenzi bati murareba amafaranga ndayabonye n'ibyo nashakaga ndabibonye urakoze ndabwira ubwo bikemutse sawa dodo cyakiri cyahise kigaruka nahagira ibibazo kuki utamutokeshaga ku miti yawe nkuko ubundi iyo tuzokesha pasteur avuga ati toka satani ntabwo ntokesha mu izina rya Yesu ubundi ukahita utoka ntabwo ntokesha mu izina rya Yesu ahubwo hari ikindi kitavuga ngo niba ari izina ubundi wiyambaza izina ry'Imana iki niba ari inyamingi cyangwa ari ryangu reka ntabwo ubwira inyamingi igihe hariya nyuma urabona ko babandi banteje ibibazo baje kugira ibibazo baza kugira ibibazo bikomeye cyane baje batangira kwibaza uko byigenze uko cyagiye yaragifite agatege bari bamutwaye ku ruhande kugira ngo ajye kuyatora mitende urumva kuko igihe bari bandakaje kuko akundi kunsunika no kuntesha icyubahiro mu bantu kunsunika buriya agiye ubundakaje urumva barandakaje rero niyo mpamvu nabarakariye nyuma baje gusaba imbabazi bajya gusaba wa mugore arampamagara ngo nimbafashe baramutera bamumerera nabi cyane ni ukuvuga ngo hariya ni wa wundi wari wayibye se wayibye n'uryamye hasi hanyuma hariya yari yaguye agacuho atameze neza wabikoze se mbese ngiye ariko mureka gutyo n'ukuntu yansunitse urabona hariya yari arembye cyane ntabwo rero ibintu by'imiti ntimukajya mubikinisha ariko yaje gukiramira neza ko ntakubona hariya yaje gukiramira neza dore abantu bashungereyeho bari babatwaye arakavido hariya subiza inyuma aho ngaho hariya polisi bari babashize mu nzu noneho na babandi bose bari bari kumwe abantu bashungereye bari bo bareba mu kayinipoti aho bari bashyize biriya bisambo urabona imbaga y'abantu yari yuzuyemo hariya irimo gukurikira bariya abantu ireba twihute nashaka bikureho tujye ku cyatuzanye tugaragaze intuza kugira ngo abantu babibonye okay Salongo uti wari uri muri Zimbabwe mwabibonye ntabwo ari ibintu byo kubeshya Zimbabwe ni bo bakajya mu gihugu najyaga mbikora hano mu gihugu bakavuga ngo urabona ngo Salongo namanuka nkajya mu Bubiligi kuvuga abantu batari ku Salongo yabaye gute biriya bintu hajya bika mbese nzareka ibindimo nzare gufasha abantu iyo ufasha abantu ntabwo aho wisanze hose wisanga wafashije umuntu kubera ko byari isezerano ngo mbwiye ko ushobora isezerano ndababwira ibitangaza nta bindi reka kuva muri iki tugenda urimo uragenda uhunga iki ugiye kuzana umufuka no Salongo yewe ikindi nsaba abantu ndashaka iki ni igiti cy'inturusu Claude gabanya uri hariya hirya nagabanya iyi ni inturusu ngihana ibi ni ibiti usibe kuri ibyatsi ukundi studio ibi ni ibyatsi harimo mucungwa avoka amapera ngayo murayabona murayazi iyi ni papayi urabibona igiti cy'ipapayi
Iyi ni imiti ikomeye cyane. Biriya tubiveho narindimo, reka ndashaka guha abantu inama z'uko bazajya bivura. Uko jewe ndu muganga. Iyi ni imiti yose irukomatanye ishobora kugufasha. Niba wita iki? Nawe ndebe ko imiti ukoresha mu yizi. Iyo nagati kameze nka sipure. Oya ariko karafasha cyane. Kagati karafasha cyane. Karafasha ni umuntu ukomeye. Amapera iyi ni imiyembe. Nuko ngo harimo duti twinshi nawe uzi tukuzengurutse. Ibi ngiyi mu burayi ntago bafite. Twe dufite amariwe kwa dufite ibimera hano hafi. Nuko vanga ngo ibi biti ubifite. Twakuri bavuze ngo ndabura uruvu cyangwa ndushaka kwihindura uruvu. Bishobora kuguhindura. Nyine ndashaka kureba. Shora kujyamo nkahinduka nkavamo mpindutse ukundi kandi kwizi. Uruvu ni iki? Banza utegura uruvu ni iki? Uruvu uri murabona hano. Uruvu rujya hano. Ntabwo nako nambere no mikoro. Uretse nanjye banza nkwereke. Ntubona ko nambere no mikoro? Eh. Ntubona iyi ngiyi? Urabona hano? Eh. Ubufundira buse. Suka mwibasaho. Uburuvu nkwereke. Shiriraho ngaho ushaka wa mwana. Shiriraho uruvu nkwereke. Ndahita nguha ubufunderi salo. Yatabuye. Imbere y'abadukurikira. Yesu yamwe umuti ndagira ngo turebe uburyo ushobora kuza kuba uruvu ubufunde wabuzanye sawa hano gusaje sinjya kure uruvu rujya kuri ibi byatsi rero rutse n'umuti ukomeye nababwiye bijyamo ibi byatsi uruvu rugiye kuri iki cyatsi binduka icyatsi sibyo ndabizi rwajya kuri kimwe nange narwite rukenda kuba ikigina mu gake urumva rwajya kuri jone rukaba jone urumva ni ukuvuga ngo n'abantu tumeze nk'imvu duhora duhindagurika buri kanya umubiri wacu urahindagurika buri kanya none rero ndashaka kugira ngo njye muri ino miti nanjye ngende mburiremo nimara kuburiramo ndavamo nahindutse ukundi uko ndi buhinduke nanjye si nkuzi baza kubona sarongo gira vuba wa mwana urabura uruvu ndaguha ubuvunde twabisezeranije abantu bari kuva kare kuri kamera bo nkuyeho gato tutereba kuruza hano nza ndano yakuyeho Okay, hagataho gato Trezor akaruko gato cyane twite tugaruka twihuta cyane dutureka turebe ndebe noneho uburyo tuza kugira uko tumugenza akira mfasha reka turebe ku karuko gato cyane muramuka akaboro fata nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus yitwa Habimana Mignonne Mariette abansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha nitwa Kwishaka Denise namuraga buri munyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ugomba mu rugo nitwa Ntavuki Viviane turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki guhana intera no kuguma mu rugo murakoze nitwa Nirita Didas corona cyangwa covid-19 iriho indwara iriho ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara abarwayi rero ntibarembere mu rugo ntibatugane turahari ku bwabo murakoze ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu rwanda RNMU reka nkurangire ahantu haberanye n'ubukwe hamwe uvugira urukundo urugo ruhavukiye rukazarama ni muri Luxury Garden Palace mu mahumbezi ya Mont Kigali I Karama hafi y'umudugudu wa Norvege ukihagera urakira nk'urugwiro mu busitani butajya busibangana ku mutima w'ababubonye ngaho rero ubukwe bwawe budushinge tuburyoshye kuva butangiye kugeza burangiye mwitwikurura n'ibinarimba kandi uhacumbike kuko hari maison de passage ya class kuba afite ibindi birori namwe cyangwa inama Luxury Garden Palace hari amahema y'uruhehe mure amwe yarutura ndetse na parikingi yagutse vunyisha rero tugutegurire uhagera utengamare kaba yego mvuye gukorera permis ariko umwana w'umukobwa aratwemeje pe
gute ayiteretse muri parikingi twese turarebana haye nkata ageze muri demarage ho biba gukosaho noneho abatandikiza amini nabo baratangara bati wigisha modoka madamaze ati ki atoya ati nize neza gusukumbi ngo guhanga bukomora muri action driving school ese na ndahaza abahiga batsinda mwikubitiro ntibajye bakora kabiri rwose Action Driving School. Iri shuri ryigisha amategeko y'umuhanda kubashaka provisoire, rikigisha no gutwara ibinyabiziga. Rimaze kubaka izina kubera abarimu b'abahanga bakunwanisha n'umuhanda mu gihe gito, ukaba umushoferi w'umunyamwuga kandi bitaguhenze. Iri shuri kandi ryigisha indimi z'amahanga zirimo igifaransa. Okay, nyuma yo kumva Sarongo magambo mubana menshi ntabwo sigiye muri studio ndigenyine. Kiganiro nibyifashe bite? Hagataho murabona ingofero ye hano Sarongo hari yagenda zimira Sarongo. Nyuma yo kumva ko nkubiye ko nazanye ubuvundire. Shora ko ufite ikibazo cyane. Sarongo akaba hise amwipa. Arankwibye nyuma kunsigira imiti myinshi cyane ndinavuze ko nze n'ubuvunderi Sarongo itari bukorohere ariko birakugoye cyane kuko ntabwo nshobora kwibuka Sarongo kuko Sarongo mwumvaga ko yarafite amagambo menshi ubwo biba ngombwa ko ngomba kureba Sarongo bite byawe nyuma gusiga ino miti hano yo kugira gute ibintu bitumvikana Sarongo akaba hano muri studio asa nk'uyisakura make karenge abadukurikiye muraduhamagara kuri 0786 685 3 mvugana nabande n'abantu kada bagi Sarongo rero akaba bamwe bati ni umunyabwo bandi niki Sarongo asiga ingofero hano icyo ne navuze nuko ibi biti byawe niki byose ngomba kuza niteguye Kuba dukurikiye kandi turazora kudufasha turazora kugera mu kanya gato twakira abantu kuri telefone. Kuko Sarongo maze kubona ushobora kuba utinya ijambo ry'Imana. Ushobora kuba uri soma Sarongo ugasoma ijambo ry'Imana ukarisoma utarize. Ukarisoma nabi ugatangira kuzana ubundi uruhu rw'intama. Nirwo bahekagamo ubundi twebwe nk'atwe bakuru. Nirwo twahetswemo. Uretse abubu ngo bavuga ngo ikigoma ugasanga ibintu nyine bigezweho. Ugasanga abandi gahunda ngimeze gutya n'ibindi Sarongo magambo views imiriye ugaruke ndaje niruka njye hese niruka njye nubu naho niba tereste mu mureke agiye kwiruka uko mbaho nabaye mbere mitanura ntabwo ushobora ku ubundi ari ikintu bitagakiritse rukuka cyangwa se ibintu bitaga kugira gute mu bundi buryo ariko mu minota mike dusigaranye Sarongo rero ndabona mubuze reka nta mizi ya Sarongo Sarongo none zana mutara Sarongo agira ubwo bakagenda kazi maze kugira vuye kwihaga ngo tu ibyo navuga oya vuye kwihaga ntabwo nihaze ubwo se niko guhinduka kuri cyo televiziyo yubashwe uko niko guhinduka uruvu wambwiraga iyi miti nababwiye ngo nakubwiye ngo twaganiraga nta muntu ugihinduka uruvu ari umuntu icyo gihe ubaye nk'umuzimu nta muntu wazongeraguruka niba ngo akurebe ubaye ikindi kintu nuko ngo ikintu cyakubwira ubutumwa cyagutambutsa nabone ngo atigiye ufite umukecuru mu rugo ufite mama wawe urwara kenshi udasaba kujya muri sauna nuko ari mu gihe cya covid ushobora no kwikorera ibi ngibi nkoze mbibonye ko mikoze mu kanya gato iyi miti n'uruvangitirano rw'imiti yishyire mu isafuriya uyiteka ufite ka gaze mu rugo ufite imbabura ufite inkwi ujye muri ino miti uzaba wikoreye sauna originale umuhago urwaye diyabete uzabira cyacyo uyu mukinnyi wagiye mu kibuga kabira usohokemo wese wabaye mushyashya wabaye nka rwaruvu nk'uko yasete yavugaga uzaba wahindutse ariko ntabwo uzahinduka mu rugo rw'ubuvu uhubwo uzaba umuntu mushya ni rugo ruvu wambwiraga wa mugabo wanyu yavuga ngo ndabyibushye ariko umpagurutse njya murabona ko Sarongo ari umuntu usanzwe ni umuntu usanzwe nizere ko ndahiro valensi papa gukurikiye ndahiro ngira ngo urambura ndi umusore ufite imbaraga ufite ubuzima ndi heresi kandi nkoresheje imiti gakondo ngiye niyo nkoresha urumva niba nikoze ibi gatatu ntabwo ngiye nzanza ninda gusaza
zandimo uzaba urimo kwirinda fata ukecuru wawe ufate ibintu biti fata inshuti yawe ugeze mu myaka 65 70 ufate ino mitu iteke numara kuyiteka bagushya ikiringi itezuru mwakibonye nka kiriki eh fata ikintu n'iki do ngiki urabifite niyo kubure ngiki nurangiza ugende ukijyemo bagushyira hejuru bisuke mu ibase nziza ifite isuku nkingi ya ugera ngira ngo ngiki uragifata bakakikorosa wamaze kuryama muri yabase irimo ya miti ngiki ni kuvureri cyangwa se kiringiti nurangiza ujye mu miti iyi miti uzaba wikoreye sauna muri iki gihe cya covid none nta nubwo sauna yemewe uzaba wivuye sinzi ko naka corona haruka kagufata uyu muti ukujya mu mazuru ukazibura amatwi ukazibura amazuru ukayungura amaraso uriya muti urangije utari wajya kuwujyamo ufata usuke mu gikombe numara gushyira mu gikombe ukiri mu isafuriya wasigaye urekere mu ibase kuri amazi nurangiza ugende uyike nurangiza ufate wa muti umwe urumva uguri origino ni ibyatsi musanzwe muzi ariko ni umuti ukomeye cyane ntagushobora kugira ubusaza nubwo gusaza ni ibintu bibi nubwo ufite imyaka 60 usanga abasaza bafite imyaka 90 ufite imyaka 85 urumva bakomeye bakiri abasore bakiri urutare giye twajya mu muhanda tukirukanka ntabwo wasiga nubwo uri umwe urutsumeze gute urumva uri umuvuzi gakondo Salongo ni jewe umuvuzi gakondo Salongo suku sukwiyemera ibi ni ibintu mbabwiriye ubusa ntabwo nshaka kubibagurisha ariko nibi nakunanira uzaze mbigushyiremo nk'igisho uko bikora muri make ntuzasaza gusaza ni mu mutwe gusaza ni mu mutwe gusaza nzasaza ariko nzasaza nyine nkuko abandi bose basaza ariko ntabwo nzemera gusaza umera nka wa musere banyukira umva tuba twari ibyo kurya biri mu burozi zima za acide amafiriti urumva ibitoki bikaranze dukunda ibintu bitaranze urumva akenshi tuyigana abazungu ibi ntabyo bafite ntabwo uzarya ipapayi ryiza ryanjye na tirere urarya ibirayi by'ibikora by'ibiturano urumva urarya ibintu mbese byihuse ni ukuvuga ngo niba urya biriya bintu rero ugomba kugabanya ziriya karori ziri mu mubiri wawe ukoresheje imiti si ibintu byeretse mu masogonda atarenze itatu iminota itarenze itatu ni ibintu byoroshye urumva ushobora kubyikorera ukaba uri umuntu uri herese banyumvise banyumvise ariko abandi barwaye za nyabingi ntabwo iyi ngiyi yakuvura uretse ko hariya n'abajya babeshya arwaye amavunane arwaye za rubajya impande umuntu akajya urumva iyi miti wayinyoye harimo amapapayi harimo ibiki bivura za ntuza za constipation urumva umuntu akajya ku musarani yajya inyuma hariya agatakira ariko agira ngo bamukubitere inkoni ntabwo rero wivura gutya ntabwo ushobora gutera ingumi ntabwo ubundi byakuzamuka ntishobora nubwo ntabwo ukunda ugakubita njyewe ndivura kandi nkakora siporo oke hagati aho rero kuba dukurikiye turaza urumfasha niba hano rero kuri telefone turakira abantu nka batatu dusigaje iminota itanu turaba turimo dusoza ku bantu ku murongo wa telefone Salongo nguyu kwihindura uruvu kwa ruko kwihindura uruvu kwa ruko yelo yelo babarira bari bavuze ngo Salongo agiye kwihindura uruvu mwago ngo akwiye kumvugisha reka twakira abantu BTN hello turakumva neza gabanya volume ya televiziyo yawe eh ni masengesho masengesho rereye he eh rwamagana rwamagana eh rwamagana eh turakumva tanga igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo cyawe natwe nicyo twareba ko wabanje ukaguhinduka rwo yembarirwa mu nyamaswa sha yembarirwa mu nyamaswa yembarirwa mu bwoko bw'inyamaswa cyangwa wowe ni umuntu ok kupa dufata undi Salongo ariko jya ubareka abantu dufite mutoya uruvu ntabwo ibyo ruva aribyo byanzanye nkweretse uko ushobora kwisazura ugahinduka umusore wari umusaza wari umukecuru hano imitsi yarakuriye ubwo rero ubwo tukavuga ko ari umuserebanyi kuko umuserebanyi niwe yimurura hano BTN umwanya mwampaye ni mutoya hano turakumva gabanya volume ya televiziyo yawe yego turakumva igitekerezo cyawe cyangwa dufata undi oke ariko waje nkakwindika mwana nawe ugava muri ariko ubanza ibyo ubikora nawe nawe numviye celestin ntujye usaza njye nawe usaza ubanza urya ubuvundero wa mugani wawe njye mba afite ubuvundero ariko iyo miti ni yego
Turakumva neza cyane. Neza kuko cyane n'ubwo. Atera kaya kuruvu. Ariko urahinduka uruvu ujya hewe urashaka kujya kubwo ngo yaje yambaye ubunyama ndetse ngo yahindutse ukundi yambaye umubiri. Yambaye umubiri mushya. Nambaye umubiri mushya. Okay. Abantu bakunda gutangaza. Dufashe twakira undi nanone. Umwe cyangwa babiri hanyuma dusoze tugende dusatira umusozo. Reka tugende twakira abantu nka babiri kuri telefone tugende dusatira umusozo. Sarongorere ibyo biti nta gicucu mbona. Yego. Turakumva neza cyane, ninde tuvugana uherereye he? Uherereye Jean de Dieu? Uherereye he? Dufashe twakira umuntu umwe tereza urudusoza. Urava hano nkushyize mu miti ka Celeste. Hanyuma izindi gahunda zihita zikomeza. Salongo. Turagenda dusatira umusozo. Gira icyo ubwira abadukurikiye mu munota umwe utangana nimero zawe. Abakurikiye BTN TV. Niba mutari butinye ibyo bituze. Abakurikiye BTN TV murambabarira ko nambaye ubusa imbere yanyu ariko ntabwo mwambaye ubusa ijana ku ijana. Hari ibice ndahishe. Mbabarire nkagira ngo mbere ukuntu umuntu ashobora gukora kwivura. Uyu muti ushobora gufasha ufite diabetes kwivanamo amasukari mu mubiri, kwivanamo imyunyu mu mubiri, kwivanamo amaside unyoye, no kuvuga ngo wagufasha. Nomero yanjye rero nihuse ku mwanya ari mutoya, ikaba he nomero yanjye. Ndagaruka niba hari umuntu umwe banyongeje. Nomero ngiye kuba hari mu isome ni 07 8 67 42 49 9 ndayisubiramo 07 8 67 42 49 9 iyo niyo nomero ya MTN. Niriya tubona kuri screen. Turimo twumve. Ngiye kuyisubiramo 07 8 67 42 49 9 Okay. Iyo niyo nomero yanjye. Reka mbahe ya Tigo nihuse 07 8 72 74 079 iyi ni nimero ya Tigo. 07 8 72 74 079 Okay. Arakoze cyane nguyu Sarongo no muvuzi gakondo no umupfumu ariko cyafite umunota wa mpaye. Oya muratoranye. Oya amasegonda 30 nyarutse. Amasegonda 30 rwose abantu bashaka kuganira nanjye. Nuko rero nuko mwankurikiye mwakoze ndabashimiye abari burayi abari muri Amerika abari ahantu hose ku isi BTN bavuze ko isigaye igerayo. Turahari kuri kanari no kuri YouTube muzajyaho kuri Facebook yanjye ni Sarongo Dr. Sarongo muzambona kuri Facebook. WhatsApp yanjye iri kuri nomero 07 8 72 72 78 82 cyangwa muzahamagaye kuri iriya nzabaha iya WhatsApp. Ni ukuvuga ngo tuzaganira byinshi, tuzarushaho kwiga no kumenya imiti ishobora kutuvura kugira ngo dushobore kugira ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza niyo kintu cya mbere kuri ino si, ni uguharanira kubaho. Ikintu cya mbere ni ubuzima, ibindi byo bukire biza nyuma. Urumva za nyabingi zaguteye zivuze, amahembe yaguteye yivuze, hari n'abandi bavuzi babivura. Wizijya kwa Sarongo ariko wijya kuyoborera mu nzu. Niyo kwa muganga wa kizungu byanze, shakisha ahandi wivuze. Sarongo tugushimire. Murakoze cyane. Okay. Ndabashimiye. Arakoze cyane umwanya n'udukundiye, na dusoreje zindi gahunda za BTN TV zigiye gukomeza.
hagataho saa 3 muraza no gukurikirana amakuru yaranze icyumweru. Umugenzi wanjye Liliane iradukundana nabonye yicano arimo ategura Salongo rero n'imiti ye. Jadi serese na rusho moko mbifurije kugira ibihe byiza kigano byifashe bite tuzasubira kuwa kabiri hazaba isa 10:30 z'umugoroba. Mugira ibihe byiza, reka jimire Tereza uramfashije ku buhanga bw'ibyuma.